Shanjye kwinywera icupa. Yemwe mwiriwe. Muraho ye. Yemwe kwa Rusisibira. Ye. Muraho. Mbese muraho? Muraho neza. Yego. Eh. Nyasi muraho neza. Mukomere mukomere. Rusisibira. Yego. Komera komera. Amahoro. Ni amahoro. Inda kari kumana. Karame. Turi abantu di. Baturegera vuba. Ukomeje ukomeje ukomeje. Yewe zanene nguturira. Gahose mutambuke no munzu. Murakoze. Ese abikambere ko badakoma bari hehe? Abikambere barahuze. Barahuze da. Muraho reko. Yemwe muraho. Bonende. Muraho. Ndabona ni umusaza ntabwo muzi. Ese muraho Apolina? Erega na Apolina. Yego wiriwe wiriwe. Mwiriwe mwiriwe. Injira ngwino. Naje. Ngwino. Erega ntutinze wa mwana nani ntumye munyahari munyuranye. Nari nabimenye da. Inga kare agatebe icara. Muraho musaza. Mukomere mukomere. Yego yego. Murakoze murakoze. Mwakire murebe. Sirizo baryo kugira ngo ntiryaba kamuye mwe. Wahora niki? Umperereze nuriya mwazanye waje gutwaje. Kikira kiro. Kikira. Narinze ko ntabasanga imuhira. None ndabona intumwa natumye yaratumitse. Nibyo rwose. Cyakora ubundi ntatinze mu magambo nagira ngo mu makanya mbabwire ibyo uruzinduko rwanjye. Vuga vuga. Kandi nabyo hari ikibazo da uretse banza umpere Apolinari di abasoma nasoma. Yampaye. Nibyo. None icecekere none. None Myasiro kangwa karyoshye kamerika manangu yabana. Myasiro namuhaye ijambo niwe muhakanya. Murakoze Rusisibiranya. Twabagendereye kandi ndabona urugendo rwacu ari ruhire kuko twaje twisanga. Kabyare. Impamvu ariko y'uru rugendo rwacu ni imwe gusa. Nuko basaba umugeni. Niba mumutwemereye mwatubwira tugashyitsa agatima mu nda. Mbese amagambo nabwiraga nayo nta yandi. Maze rero rero Myasiro urakira. Ariko menya harakotse niko kari kubitera. Maze rero Myasiro ndabumva amagambo ngenda yumvise. Kandi ndashimye. Ariko rero abakobwa banjye ni benshi. Hari abasabwe, hari abashyingiwe, yewe ndetse hari n'abazindutse. Muri abo bakobwa banjye mwifuza guwe. Sintinda sinzarareuka. Umuhungu wanjye yambwiye ko yashimanye n'umwari wawe witwa Munganyinka. Nuwo nta wundi. Munganyinka. Munganyinka. Cyakora uwo mukobwa wanjye kuko Munganyinka arahari. Kandi izina ry'umuntu nyine. Uretse nibyo ariko uranyumva Myasiro? Ndabumva. Umwana wanjye aracyari muto. Ntarakura. Aracyari no mu ishuri. Uranyumva? Ndabumva. Ikindi kandi umukobwa wanjye afite banyirakuru. Afite banyirasenge. Afite basaza be yewe ndetse n'abakuru be. Mbese afite umuryango. Cyakora ku bwanjye nuba akiri muto akaba nakiga ese ntumye umugeni. Ndetse n'abavandimwe dore bari hano. Uwo afite inyinyimira yagira icyo abivugaho. Umugeni uramuhawe. Ibyo rwose si inkuru y'ibyo magambo. Ndabasaba ijambo. Kari kumana ngaho. Vuga. Amagambo Myasiro yavuze nayakurikiye. Nibe munasomaho. N'amagambo mushubije ndayumvise. Numvise ko ari amagambo meza. Amagambo Rusisibiranya yavuze rwose ku bwacu. Numvaga ntacyo twahinduraho. Uretse ko umukobwa wacu ari mutumwa. Inka singibura. Kandi akiri muto. Mwana wanjye uzakomereza. Mwakire musaza. Cyakora ceceka mu bagore mwe Rusisibiranya. Ndabashimye. Nibyo koko umukobwa wawe Munganyinka afite umuryango. Nanjye nicyo cyanzinduye. Umuryango mba nambuye abana. Urambwiye uti ntarakura, uti yewe aracyari no mu ishuri. Ibyo ndabishimye, ariko twabyirukanye kuva kera. Uzi ko ndi umubyeyi nawe ukaba Ndabizi rwose. Uwo mwana rero nzamwiririra, ariko ubwo tuzanakomeza gufatanya. Ariko se none se azaba ncitse hose, aracyari uwanjye nanjye. Rwose, oya rwose. Umwana Ibyo wanjye. abantu bose barafatanya. Abagiye mu Nzamurera ugumye urebe, undebere, Nibyo ugire rwose. inama. Naho iby'umuryango ubwo ngubwo muzabyitegura, muntumeho mwatumye ku muryango wose wateranye, inze bambone nanjye nifuza Nibyo rwose. Kumenyana n'uwo muryango, Uzamukwima. kuko umugeni ni gahuza miryango. Gahuza miryango. Kuko twamuguhaye nta wundi uzamukwima. Ubwo rero hasigaye ni ukumpa umunsi nkazaza, maze uwo muryango wose tukabonana. Uwo munsi se, ariko kuko ari wowe uzi ko wifite, njyewe naguhaye umugeni sinamukwimye, yewe ndetse niba unashoboye ugende ugaruke, nakwimye umugeni se? Murakoze rwose. Ariko reka nanjye mbake ijambo, yewe Rusisibiranye. Ninde wakwima ijambo muri uru rugo, Apolina? Amagambo Myasiro yavuze twayumvise. Mu by'ukuri Myasiro turakuzi, nduturutse ikantarange. Mama, nanjye bajya. So na sokuru bariya ababyeyi bawe twarabanye. Nibyo musaza. Amagambo Rusisibiranye yakubwiye ndumva nyakemanga. Dorere. Urakemanga w'icyo, Apolina? Banambuye abana. Ngaho Reka mbabwire. Ngaho bivuye numve. Ndumva nyakemanga. Nanjye nguteze amatwi. Dore umwana afite umuryango. Sibyo se? Erega ndimuze mwica umuco nyarwanda mwokabyaramo. Nguko byavuzwe, afite umuryango. None ugende udushakire inzoga, hanyuma udutumeho natwe tuteguze imiryango, mbese bose baze bakubona. Nibyo mbanambuye abana, ndabivuza Apolinari. Oya rero, ayo magambo uvuze sinyemeye, yewe sinshaka kurushya umuvandimwe, sinshaka kurushya umuvandimwe. Nagende yitonde, azaze aje. Ariko Rwose. Oya nibyo rwose, nibyo, oya nibyo Rusisibira, nibyo rwose, nabishimye, nzabatumaho umwana. Nibyo rwose, Myasiruye umwana n'uwanjye, ni njyewe umutegeka. Wowe ugende witegure. Inzoga z'imiryango. Nibyo nakubwiye, uzaze uje, sijye ukurushya. Ayo mugabo rero, umugabo ni umugabo, yavuga nabwo. Ese nkunda kuzarira mu misozi. Oya nibyo, nzagutumaho muteguze, nze nje nkuzaniye inkwano yawe, ni nk'amahembe rwose, nyikuzanire nisize. Wumva ijambo, nibyo rwose. Nibyo rwose, nibyo. Bakabona kubona umugeni.